buri mwaka ibiro bibiri byo kwezi kwa mushanju enyikirize yo bumwe nibajaguza ecere cyo ubushobozi busaka yakwasira hamukazi wabira amazira imyaka mushanju ayinenda kandi akazarage cyarugirireho kwetwe kiro cy'abana kandi akazi batunga ko muzimu umukuzara abandi bahembere wabakuzara wabarogo neya zaraga abana babo ni babafaho abandi batazarira kimu bayitwa uwayize umunsi cyatumva mu musozi wakimurezi ubushobozi bisaka ayurekera gushemererwa hari president Museveni ahabwo kutaho ubugabo mu kushaba ikintu kiretire nyikirize giyagumane ukora itukore mirimo abo kuba obusinge buroho kakuba buba butaro nahantu tisobora kubaho ahubwo bensi abantu babo bayitangana mundu okubomu na mundu na masasi abantu babo batari kurundo. We want to thank the president of the Republic of Uganda. We want to thank Obusobozi Mukamarahanga. We want to thank you, the people who are here, for listening to the call of the government and working so hard. For listening to the call of government and keeping peace. For listening to the call of government and instilling discipline not only in the children but also in the adults. Ubushobozi bisaka nagira ngo abikiriza abonaho naho bari nibakora munonga ahubwo kugira ngo mu kwezi nibahumura mu biro bishatu byonka kandi bindabara na mushanju babantu bakora kalende nuneha umuntu kukora ebiro bingi kandi ukahumura ebiro bitoyito niko ukasobora kuba kurungi umunsi omu yebale ahabwa abana na n'umwe icyo kikuru ahakwihanganyitu yebale ukunda president Museveni abaiga bali hano bakibatakiaro kakomuka marabo sozi usaka agahizero munsi ekyo kibaza kinoho kwa kaiso kinoho no bugumu amakuru agagasha kwa Thomas tumwebaze.